Mbanje kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, waduhindukiye gucungurwa, akaduha kuba abana b'Imana tutari tubikwiriye. Uyu munsi turi abana b'Imana kandi ntekereza yuko abakurikiranye izi nyigisho hari amasomo yabivuzeho, ko Imana ari data kandi ni data wa twese mwiza. Ibyo rero twabiheshejwe na Yesu Kristo wemeye kwitanga ashimwe iteka. Igihe tugiye kubana muri uyu mwanya nitwa Ishimwe Alain Pierre Antoine, tukaba tugiye gukomezanya muri izi nyigisho. Abazikurikiranye neza uko zakurikiranye ndatekereza ko muzi neza ko tugeze ku gice cya gatatu. Igice cya mbere cyarimo amasomo ariko yiswe ko ari ayo kubaka fondasiyo. Igice cya kabiri cyarimo amasomo nayo ariko yo yiswe ayo kubaka inkuta. Kubatse barabyumva cyane, rero turangije fondasiyo, turangije inkuta, igisigaye ni ugusakara. Ariko mbere yo gusakara hashyirwaho icyitwa rento, niyo tugiye gukoraho nonaha. Dushyireho rento kugira ngo tuze gusakara inzu yacu ize kuba yuzuye. Ndatekereza ko kandi ku bantu bakurikiranye inyigisho kuva zatangira, mugenda mubona ko aya masomo uburyo atondetsemo n'uburyo akurikiranyemo ari uburyo bwiza buguhesha gusobanukirwa neza. Nshishikariza abantu bashobora kuba baragize rimwe bacikanwa cyangwa abiri batumvise neza kuba bakwihangana bagasubira inyuma bakayumva. Ubu buryo turimo dukoresha bw'ikoranabuhanga nubwo somehow ari challenge, ariko ni na bwiza kuko ibintu bitambutse hano birabitswe neza ku buryo igihe icyo ari cyo cyose wabishakira wasubira inyuma ukabyumva. Rero ndabashishikariza gusubirayo bakumva ibishobora kuba byarabacitse kugira ngo bibaheshe kwakira neza main message y'izi nyigisho. Izi nyigisho iyo ucitswe n'ibintu bimwe, hari igihe ibikurikira utabyumva neza cyangwa se ugasigara n'ubundi ugifite ibibazo byinshi byo kwibaza udasobanukiwe kubera iyo mpamvu. Ariko ndatekereza ko biri buze kubafasha nimubisubiramo, hanyuma mukabona main content y'izi nyigisho kandi bikadufasha twese kungukirwa mu buryo butandukanye. Hanyuma rero muri iki gice cyo gushyiraho rento, aricyo gice cya gatatu nk'uko nabivuze, turi buze kuvuga ku masomo abiri afitanye isano. Rimwe riravuga ku kubabarira uwaguhemukiye. Nk'uko twabibonye amasomo atandukanye, bishoboka ko mu buzima waciyemo hari abaguhemukiye, hari uko wumva se bimeze, ariko noneho tugiye kureba kubabarira uwaguhemukiye. Turabonamo ibintu byinshi ushobora kwibaza: namubabarira gute, namara atansabye imbabazi, n'ibindi byinshi turi buze gusobanukirwa. Hanyuma irindi somo riraza kuvuga noneho inyungu zo kwihana no gusaba imbabazi. Ubwo urumva cyane ni ku gice cy'umuntu wahemutse. Noneho kwihana no gusaba ubundi bifite inyungu, hari akamaro kabyo. Narahemukiye umuntu simusaba imbabazi, hari ikibazo? Ibyo byose turi buze kubisubizwa muri iyi nyigisho. Ndabasaba rero kuza gukurikira mwitonze. Uburyo turi buze kubitambutsamo ni uburyo bw'amajwi, muraza kujya mufungura izi audio mwumve. Ndabasaba kuza kumva mwitonze muteze amatwi. Bibaye byiza uwabishobora yashaka agakayi n'agakaramu ahantu udupuwe wumva tw'ingenzi cyangwa two wibaza ukaba watonota ahantu. Habonetse n'uburyo twazabazwa n'ibyo mutumvise hanyuma tukabibasubiza, ariko kandi biraza kubafasha mu buryo bwiza bwo kumva neza icyo turimo twigaho. Ndumva ari ibyo ngibyo. Rero reka introduction yanjye nyisoreze aho, hanyuma twinjire mu isomo nyirizina. Nishimiye kubana namwe. Yego, murakaza neza. Dutangiye isomo rivuga ku kubabarira uwaguhemukiye. Ubundi mu busanzwe, mu buzima busanzwe, ntekereza ko abenshi murimo mwumva ibi muri abakristo. Ijambo kubabarira ni ijambo rikunda kuvugwaho kenshi mu nsengero, mu materaniro, even no muri sosiyete yacu tubayemo, sosiyete nyarwanda, rikunze kuvugwa kenshi bikagarukwaho, kandi n'abantu burya barivugaho ibintu byinshi. Gusa igiteye impungenge ni uko abarivugaho bose batarivuga mu gisobanuro cyaryo cy'ukuri, bityo bituma ridahabwa agaciro rifite. Ikindi kandi hakaba ibindi byitirirwa kubabarirwa ariko nyamara atari ukubabarira nyakuri. Mbivugiye kugira ngo abantu baze kumva main purpose yo gutegurira isomo rivuga kubabarira uwaguhemukiye. Hari igihe umuntu yumva kubabarira n'ijambo nsanzwe numva ko uwaguhemukiye, ukumva nta n'ibindi bintu byinshi ukeneye kuryumvamo, ariko birahari byinshi, kuko hari ibintu byinshi birivugwaho, ariko kandi nyamara bikaba bishobora kuba atari ukuri
cyangwa igisobanuro cyaryo cy'ukuri, ku buryo bishobora kugushyira muri dayirema ntumve neza main purpose cyangwa se kiba kigenderewe. Rero muri iyi nyigisho tugiye kubanza kurebera hamwe ibyo bamwe bashobora kwita kubabarira ariko nyamara wagenzura neza ugasanga atari ukubabarira. Biraza kuduhesha kumva neza igisobanuro cyo kubabarira nyakuri. Gusa mbere yo kwinjira cyitwa kubabarira ndetse n'ikitari ukubabarira, ubundi ku bizera Imana cyangwa se ku bantu twamenye Imana, kubabarira ni kamere dukomora ku Mana. Burya Imana niyo nyir'imbabazi zuzuye, niyo nyir'ubuntu, niyo nyir'urukundo. Rero burya kubabarira ni igikorwa umuntu akora ariko kigendana cyane n'urukundo. Burya kubabarira umuntu ufitiye urukundo byoroshye cyane kubabarira umuntu ushobora kuba utanazi. Rero niyo mpamvu mvuze ngo ni kamere dukomora ku Mana. Imana yo ni urukundo, ku bw'urwo rukundo no kubabarira ni ibintu bigendana, ku buryo dufashe reference ku Mana twababarira neza cyane. Gusa kandi ni ikintu gikomeye. Imana yo rero ntiyifuza ko tuba umwe kandi tukabana mu mahoro, cyane ko yo purpose yayo nuko yifuza ko umuntu aba umwe, tugakundana tukabana mu mahoro. Idusaba cyane kubabarira, kandi burya kubabarira biruhura ubabarira cyane kuruta ubabarirwa. Aka kantu mukumve neza, kubabarira burya biruhura cyane umuntu ubabarira kuruta ubabarirwa. Muri buze kubyumva neza mu masomo akurikira cyangwa mu zindi puwe turi buze kuvugaho, ariko mubifate ko kubabarira biruhura cyane nyir'ukubabarira kuruta ubabarirwa. Rero hari ibintu byinshi nk'uko nabivuze byitiranwa no kubabarira, ngize ngo tuvugeho gatoya. Nafashemo bike by'ingenzi, nawe ushobora kuza kumva hari ibindi cyangwa se ushobora kuzabona ibindi, ariko ibi ni byo by'ingenzi cyane nakunze kwise kubabarira ariko nyamara atari ukubabarira. Hari abantu bakunda kwitiranya kubabarira no kuvuga ko ntacyo bitwaye. Umuntu akagukorera ikintu kikakubabaza, kikakuremerera se, kikagutera agahinda, ariko bavuga ko kumubabarira cyangwa ibindi nabyo ngo ntacyo bitwaye, aha ni ibisanzwe, ugasa n'ubyirengeje n'ubyirengagije. Burya kuvuga ko ntacyo bitwaye cyangwa se kuba wakwemeranya n'uwagukoreye icyaha ntabwo bivuze ko umubabariye. Ikindi, hari abantu bakunda kuvuga ko kubabarira bakabisobanura cyane bakoresheje gupfukirana cyangwa se kwirengagiza uburakari, agahinda cyangwa se ibindi bintu byose batewe n'ubuhemu. Umuntu ashobora kuguhemukira, amarangamutima yawe akangirika, ukababara, ukagira agahinda, hanyuma ukishakamo imbaraga zo kubipfukirana bya bintu, ukabipfukirana muri wowe. Kuba ubipfukiranye sometime bikaba bitanagufitemo imbaraga nyinshi cyane mu bigaragara, ntabwo bivuze yuko wababariye uwabiguhemukiye cyangwa uwaguhemukiye. Rero kubabarira ntabwo ari ugupfukirana cyangwa se kwirengagiza uburakari n'agahinda n'ibindi bintu byose watewe n'ubuhemu wagiriwe. Ikindi, kubabarira burya si ukwibagirwa. Hari n'abantu bajya bakunda kubivuga, ntekereza ko mushobora kuba mwarahuye n'izo nyigisho mukabyumva n'abavugabutumwa bamwe babitubwiriza. Rimwe akaba yanakubwira ati niba wumva ukibuka ibyo umuntu yagukoreye bibi, ibintu byakubabaje, waguhemukiye, ati rwose nturababarira. Rimwe na rimwe kuko ukumva nturanababarira byo, ariko burya reka mbabwire, ntabwo kubabarira bivuze kwibagirwa cyangwa kunanirwa kwibuka ibyaguteye umubabaro. Aha reka ntangeho wenda urugero kugira ngo muze kubyumva neza musobanukirwe. Ndabaha urugero. Niba nk'umuntu yaraje akampemukira, akaza akanca nk'amaboko yombi, hanyuma nkivuza ngakira, uyu munsi nkambayeho nta maboko yombi, gukaraba bakaba bankarabya, kurya nkaba ntashobora kwigaburira bangaburira, mbese murabizi ya mirimo yose umuntu akoresha amaboko nkaba ntashoboye kuyikorera bayinkorera. Ni iki nakora kugira ngo nibagirwe ko ayo maboko ntafite uyu munsi nigeze kuyagira, kandi nibagirwe ko kuba ntakiyafite ari umuntu wabinkoze akayakuraho?
ariko kandi ntabwo bivuze ko kuba nabyibuka ntababarira. Kubyibuka rero ntabwo bivuze ko ntababariye, ariko kandi burya kubabarira ntabwo bivuze ngo byibagirwe. Habaho common mistake rero abantu benshi bakunda kugira yo kumva yuko cyangwa se kubwira abantu ko niba ubabariye umuntu egare ukwiye kwibagirwa, niba utibagiwe ntiwababariye. Ibyo ntabwo ari byo, iyo context ntabwo ariyo. nubwo abantu babyita ko ariko si ukubabarira. Ntuzanashake cyangwa ntuzishakemo imbaraga zo kuzashaka kwibagirwa uwaguhemukiye, wibwira ko ariko kumubabarira, ntabwo ariko kumubabarira. Ndatekereza iyo point yumvise neza, yuko kubabarira atari ukwibagirwa. Ibindi cyangwa se ikindi kintu kitiranwa no kubabarira, ni uko abantu bumva yuko ashobora kwibwira ko yakubabariye, hanyuma kandi akaba yumva atari na ngombwa kwikiranura n'umuntu wamuhemukiye. Munyumve neza, umuntu ashobora kumpemukira akankorera ikintu nkababara, amarangamutima yanjye nkangirika, nkagira agahinda, nkumva binguye nabi. Kumubabarira bikwiye kugendana no kwikiranura nawe. Birashoboka, impamvu tubivuga ni uko kubabarira bidasaba ko uwo mbabarira aba yasabye imbabazi, nacyo ndibuze kukivugaho wenda. Ariko kandi burya aho bishoboka ufite uburyo, bikwiye ko ujya kwikiranura n'umuntu waguhemukiye, kuko niba ushobora kumubabarira atanagusabye imbabazi, ukwiye gutera intambwe ukamwegera mukikiranura, bakanamenya ko n'izo mbabazi wazimuhaye, kugira ngo ubuzima bwongere bugende, mubane kandi mubane mu mahoro nk'uko Imana ibyifuza. Ndumva hari ari byo bike nagerageje kwegeranya bigendanye n'iby'abantu bita kubabarira, ariko atari ukubabarira nyakuri, ariko bigiye kudufasha kumva neza icyo kubabarira nyakuri cyangwa se guha umuntu imbabazi bivuze, ariko cyane turi buze no kureba uko Bibiliya ibivuga. Ikintu cya mbere cyangwa icy'ingenzi gikomeye rero ni uko guha uwakoze icyaha cyangwa guhemukiye imbabazi, burya ni impano ikomeye uba umuhaye, ntatinya kuvuga ko atari abikwiriye. Muze kumva neza, guha umuntu imbabazi ni ukumuha impano ikomeye atari akwiriye. Reka twifashishe wenda verse imwe muri Bibiliya iribuze gutangaho reference bimfashe kubisobanura neza. Dusome mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice cyaho ni icya 5. Dushaka twasomera 2 uwa 7 n'uwa 8, ariko bishoboye wazasoma igice cyose, kirimo n'andi magambo menshi meza ariko bisobanura cyane ukuntu twatsindishirijwe kandi gutsindishirizwa kwacu nk'abizera ni ukubabarirwa ibyaha byacu twari twarakoze cyangwa se byari bituriho. Reka dusome igice cya 5 ku murongo wa 7. Handitse ngo, birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi, ntaswe umunyabyaha. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Reka tugarukire aho ngaho. Nari natangiye kare mbabwira ko kubabarira bigendana cyane n'urukundo. Aha rero tweretse ko Imana kubw'urukundo rwayo yadukunze byayiteye gutanga Kristo. Ikintu gikomeye nshaka kuvuga ni uko yadupfiriye tukiri abanyabyaha. Bize gusobanura icyo nababwiye ko burya dukwiriye, cyangwa nk'abantu bamenye Imana, bamenye Kristo twizera, dukwiriye kubabarira abantu tudategereje ko banadusaba imbabazi. Munyumve neza, ntabwo kubabarira umuntu bigendana n'uko yagusabye imbabazi, nubwo nabyo turibuze kubivugaho hasi nyuma, ariko twe dukwiye kubabarira umuntu tudategereje ko adusaba imbabazi. Gusobanukirwa rero iki Imana yakoze, impuhwe n'imbabazi yatugiye, byayiteye gushaka icyo kuducungura, igatanga umwana wayo tukiri n'abanyabyaha, none tutaranayimenya. Ni urugero rwiza rukomeye rutwereka kubabarira icyo ari cyo. Ngo Imana y'ubwayo yaratwitegereje tukiri mu byaha, itubabarira tukibirimo, yemera gutanga impongano yabyo,
Pawulo yandikiye Abakorinto yongeye kubivuga havuga ko utaramenye icyaha yavugaga Kristo, Imana yamuhimbiye icyaha ku bwacu. Mu yandi magambo yatanze iyo mpongano ya Kristo, ariko twebwe duhabwa kubabarirwa ku bwe. Rero icyo twereke ko dukwiriye natwe kugira imbabazi no kubabarira abantu, cyangwa se kiri gisobanuro nyakuri cyo kubabarira cyangwa cyo gutanga imbabazi. Hanyuma ikindi cya kabiri, ku kubabarira nyakuri ni uko mu kubabarira nyakuri ntabwo aba mu kwihorera. Umuntu ashobora kuba yaraguhemukiye, yaragukoreye ibintu bikomeye. Ndatanga urugero, umuntu araguhemukiye, hanyuma mu gihe hari igihe nawe bishuka, reka mbanze nkavuge, rimwe akumva ko kuba yahuye n'umuntu wamuhemukiye akaba nta kintu kibi yamukoreye, ubwo ahari we yamurushije cyangwa yamubabariye, ariko nyamara ugasanga kuba ntacyo yamukoreye nuko n'ubundi nta bushobozi bwo kugira ikibi amukoreye yari afite. Rero burya iyo wabariye umuntu nyakuri, ni igihe ahubwo ashobora kukugeraho ufite n'ikintu kibi nawe wakamukoreye kugira ngo wihorere cyangwa kugira ngo umwishyure ibibi yagukoreye, ariko ntubikore. Mu yandi magambo, iyo wabariye nyakuri, ikindi kintu kibigaragaza ni uko kwihorera kuba kutagihari, udashobora kwihorera. Kandi kubabarira nyakuri burya haba harimo guhitamo impuhwe cyangwa imbabazi mu cyimbo cyo guca imanza. Kubabarira umuntu nabivuzeho, burya ntabwo bivuze ko wibagirwa ibyo yagukoreye, ahubwo ikintu kiba ni uko burya umuntu yaguhemukiye izina rye niyo uryumvise. Ushobora kuba warahemukiwe n'umuntu witwa Antoine, reka nitange urugero ku izina ryanjye, wasinya n'ahandi hantu wakumva undi muntu witwa Antoine, waryumva iryo zina gusa ugahita ubona imaje yanjye n'ibintu binagukoreye. Rero icyo twita kubabarira nyakuri ni uko noneho ufata wa muntu wabariye ukamutandukanya n'iyo shusho wamwambitse cy'iyo yagukoreye, ku buryo igihe cyose wumvise izina cyangwa umutekereje uhita ubona ya shusho gusa y'iyo yagukoreye, ahubwo noneho ukamutandukanya n'iyo shusho. Kumutandukanya n'iyo shusho ntibivuze ko ubyibagiwe, ahubwo bivuze ko utongera kumubona iteka ngo ujye umubona muri ya shusho y'iyo yagukoreye, ahubwo umubona ukamubona nk'umuntu wababariye kandi mwiyunze, mushobora no kubana mu mahoro mu bindi biriya bindi bikaba ari ibintu biri ku ruhande. Icya kane rero burya kinakomeye ni uko kubabarira birahenda cyane. Kubabarira birahenda, bisaba imbaraga nyinshi z'umutima. Kubizera twebwe burya bisaba ko unasenga, Imana ikagufasha, Umwuka Wera akagufasha, ni impano ikomeye. Ariko ndakugira mbabwire ko burya kutababarira bigenda kurushaho. Burya umuntu ubabariye araruhuka, abayeho neza kurusha utababariye. Ndabisobanura muri ubu buryo wenda muze kubyumva neza. Ni uko kubabarira twabigereranya n'uko dushobora kuba duhagararanye turi babiri, hanyuma duhagararanye muri duteranye umugongo. Mu yandi magambo, uhagaze inyuma nawe umagaze inyuma ariko twegeranye, noneho umuntu akazana nk'umugozi akaduhambiranya neza mu nda, ku buryo njye nawe dusa nkaho dufatanye. Uwo muntu aramutse avuze ngo ngaho mugende, nashaka kugenda mu cyerekezo cyaho ndi kureba, nawe ugashaka kugenda mu cyerekezo cyaho uri kureba, kandi ntibyakunda ko turi kureba mu byerekezo bitandukanye. Ngo twajya dukururana, bishoboka ko ushobora kubigerageza kurusha undi imbaraga yamukuraho gakeya, kubera uko gukururana mushobora no kugwa, ntiwamenya. Ariko icyo ndi kuvuga ni uko burya iyo umuntu yaguhemukiye ntumubabarire, muba mumeze nk'abahambiranye. Hari ibyo utekereza gukora ariko ukazitirwa n'uwo mugozi n'uwo muntu waguhemukiye. Rero kubabarira biraruhura. Kubabarira bisa nko guca uwo mugozi ubahambiranyije, ku buryo ubasha kugenda noneho utakigendana na wa muntu atakiguhambiriyeho mu bitekerezo byawe, mu myumvire yawe, ukaba umeze neza. Yego, reka dukomeze noneho tureba ku bintu twakwita nk'ingaruka noneho zo kutababarira. Ushobora kwibaza undi ntababariye umuntu wamuhemukiye bintwaye iki? Ariko nkuko navuze ko kutababarira ari byo biremereye cyangwa bibabaza cyane, tugiye kurebera hamwe zimwe mu ngaruka zo kutababarira. Isomo ryacu rikurikiyeho ryo riravuga inkingi zo kwirinda no gusaba imbabazi. Dusoza isomo ryavuga kubabarira, ariko noneho turebe inkingi zo kwihana. Mu yandi magambo, kwihana umuntu wakoze icyaha byumvikana, hanyuma kandi noneho uwakoze icyaha nawe usaba imbabazi. Ubwo rero tugiye gusaba noneho umuntu waba warabitse cyangwa warakoze icyaha runaka. Byagaragaye ko burya ubwiyunge butashoboka, abantu bakoze ngo bamenyeho hatabayeho kubagirizwa imbabazi. Mu yandi magambo, umuntu yaraguhemukiye cyangwa warahemukiye umuntu, hanyuma usaba imbabazi ngo muganire muhane imbabazi, biragoye ko habaho ubwiyunge muri mwebwe, ntibishoboka. Wahemutse burya rero
yakongera agatangira urugendo rushya yihannye, agasaba imbabazi, agashyira ibibi yakoze ku musaraba, ubuzima bugakongera bukaba bwiza, ibyahahise bigasigara inyuma, hanyuma kandi tugatangirana n'ibishya. Rero ndabashishikariza kumva neza iri somo. Ushobora kumva wowe bitakureba, ukumva kubabarira nyine gusaba imbabazi no kwihana ntabwo bikureba, ariko kugira ngo ugire ko ugenzuye niba ushobora gusanga bikureba, kuko ushobora gusanga ubuzima wabayemo n'abantu baguhemukiye bikagukomeretsa, bikakubabaza umutima, hari icyo nawe bishobora kuba byaraguteye gukora. Ndabibutsa ko umutima ukomeretse ukomeretse. Ushobora gusanga warakomeretse umutima, nawe ukaba hari abandi wakomerekeje mu buryo utari waramenye, ariko nyuma yo kuzigishwa baramaze kuyishyurirwa, ukabona ko ku bw'ibyo wakoze nawe wabababaje cyangwa wahemukiye. Niyo mpamvu iri somo ari ingenzi, kandi burya turabashishikariza ko nyuma yo kubyumva ukwiye kureba uwo muntu ushobora kuba warahemukiye nawe, cyangwa warababaje, cyangwa warakomerekeje kubw'umutima nawe wari ukomeretse, ntiyari wowe, ariko ni byiza ko nawe ugenda ukamureba uwo muntu, ukamusaba imbabazi, ukamwihanaho, hanyuma kandi mukongera mukabana neza, hakabaho ubwiyunge. Aya masomo yakunze ko ari ay'isanamitima, ariko kandi n'ubwiyunge, niyo ngo uwo mutima umaze gusanika, umaze gukira, igikurikira no ko hakwiye kubaho ubwiyunge ku bantu bari barahemukiye cyangwa imitima yari yarababazanyije, hanyuma ubuzima bukongera bugakomeza, tukabana mu mahoro, tukaba umwe, kuko Imana yacu yo idushaka ko tuba umwe, idushaka ko tuba umwe, idushaka ko tuba umwe, tukaba umuntu umwe ukundana kandi usabana n'Imana. Rero reka dutangire tureba ubundi kwihana nyakuri ni iki. Twabonye ko kubabarira hari ibintu byinshi babyitiranye nabyo bitari byo, no kwihana ni uko nguko. Hari ibintu abantu benshi bumva ariko bakumva ni ukwihana nyamara atari kwihana nyakuri. Reka rero twirebere kwihana nyakuri ni iki. Ubundi kwihana nyakuri ni uguhinduka mu mutima no mu mitekerereze. Ninza kuvuga mu mutima, n'ubundi bisa no mu mitekerereze, kuko buri icyo tujya twita umutima uhana n'ibindi byinshi dukunda kuvuga, ntabwo ari umutima w'inyama n'amaraso turimo, ufite akamaro ko guhindura amaraso, kohereza amaraso mu mubiri hoya, ahubwo burya nunasoma muri biriya nk'izibi z'Icyongereza, uzajya wumva bavuga ahantu handitse umutima ukumva babyita mind. Biba bivuze yuko uyu mutima uba uvugwa burya n'ubundi bari imitekerereze tugira. Rero kwihana nyakuri burya bihera cyangwa se ni uguhinduka mu mitekerereze ufite. Mu yandi magambo, niba wagendaga gutya ugahindura icyerekezo, ni uko kwihana by'ukuri. kandi burya bigarura imibanire. Iyo wihannye nyakuri ku muntu wihannyeho, mukababarirana, bigarura imibanire yarasenyutse, mukongera mukabana, ntimwongere kubaho nk'abahanganye, ahubwo mukabana nk'abafashanya, noneho babaye umuntu umwe. Ikindi burya kwihana nyako ni ukwemera kwakira inshingano y'icyaha cyangwa se responsibility bitewe n'icyaha wakoze. Kwihana nyakuri ukwiye kuba wemera inshingano uhabwa n'icyaha wakoze cyangwa se ingaruka. Bishobora kubamo guhanwa n'amategeko mu buzima busanzwe, bishobora kubamo gusabwa kwishyura ibyangijwe niba hari ibyo wangije. Rero burya kwihana nyakuri gukwiye kugenda n'ibyo ngibyo, kuba wemera kwakira ibyo ngibyo bizanwa n'uko nyine wihannye. Rero kwihana nyakuri ukwiye kumenya ko uzaba wemeye na responsibility cyangwa se n'ingaruka zizazanwa n'uko wihannye cyangwa se n'icyaha wakoze. Ntabwo burya izo ngaruka zaba bitewe n'uko wihannye cyane n'ubundi n'icyaha wakoze, ahubwo ni ukwemera izo ngaruka z'icyaha wakoze zikakugeraho. Cyanyuma wenda nasorezaho nuko nyine niba hari ibyo wangije cyangwa hari ibyo watwaye abantu, bikaba bishoboka ko basubizwa. Kwihana nyakuri ni ukubira ibyo ngibyo, ibyo ufite ukabisubiza, ibyo wangije bikaba bishoboka ko wabisana ukabisana. Njyewe nje nonaha nkakwiba telefone yawe, hanyuma nkayitwara, nagera mu rugo umutima ukanyemeza ko mwe kugusaba imbabazi nkihana. Iyo telefone ntabwo nzayisiga mu rugo ngo nze nkubwire ngo rero burya ninjye wakwiye telefone, ariko rwose umbabarire, hashoboka ko nari nshonje n'ibindi nk'ibyo. Hanyuma ariko telefone nkaba nayisize mu rugo nshaka kuyigumana, ntabwo icyo gihe kuzaba ari ukwihana. Kwihana nyakuri ni uko nzagaruka, hanyuma ya telefone nayo nkayigarura, burya rero ninjye wari wayibye, ariko burya umbabarire. Ntabwo mvuze ngo uzavuge ngo nari nabitewe n'ibi ngibi. Rero turi buze kubona
hepfo icy'ingenzi cyangwa se uburyo cyangwa amagambo meza ukoresha iyo wihana nyakuri, ariko icyo ndi kuvuga aha ngaha ni uko kwihana nyakuri kugendanwa no kurinda ibyangijwe aho bishoboka, cyangwa se kuba wagarura ibyajyanywe iyo bishoboka kugarurwa. Rero kwihana nyakuri nako burya gufite inyungu nyinshi nk'uko mwabibonye titire y'isomo iravuga inyungu zo kwihana no gusaba imbabazi. Bivuze ngo rero ikintu cy'ingenzi tugiye kumva neza ni inyungu zo kwihana. Uku kwihana nyakuri iyo kubayeho biduhesha inyungu zihe cyangwa se bitumariye iki? Ngo umuntu nahemukiye mwihoreye nkagenda, hari icyo naba? Rero ndi kumubwire ko ni byiza ko twihana by'ukuri. Uko kwihana rero gufite inyungu zimeze gutya. Icya mbere gikomeye ni uko burya kwihana biduhesha amahoro kandi bikatwunga n'Imana. Burya imbabazi z'Imana tuzakira cyangwa tuzumva neza cyane natwe turi mu mwanya mwiza no mu mahoro. Rero burya iyo twihannye neza biduhesha amahoro, umutima ukumva uruhutse, akumva ni nk'igitwaro wari wikoreye kikuvuyeho. Ikindi bikatwunga n'Imana, ukabasha gusaba n'Imana ugasenga Imana wakuweho umutima ugucira urubanza. Iyo wakoreye umuntu ikibi uba ufite umutima wo gucira urubanza ku buryo hari ibintu kurimita gukora kubera uwo mutima. Rero ni byiza ko twihana. Iyo twihannye uwo mutima ugucira urubanza nawo ukurwaho. Burya kandi gatatu, kwihana by'ukuri bitera no kunesha icyaha. Bishobora kugufasha kunesha icyo cyaha ku buryo bigoye kongera gusubiramo icyaha wakoze mbere, ukagikorera umuntu ukagisabira imbabazi. Iyo wabisabiye imbabazi koko, ko gusaba imbabazi kurimo kuguhesha imbaraga zo kuzongera kubinesha mu gihe bishobora kuba byongeye bisa n'ibigusumba. Ikindi burya kwihana nyakuri guhesha umudendezo, kugakuraho ubwoba. Iyo wahemukiye umuntu ugenda ufite ubwoba, wamubona ufite ubwoba, wamwumva ufite ubwoba n'ibindi byinshi, wajya gukorera abantu ibintu runaka wakumva isano na wa muntu wahemukiye, ukumva ibyo byavamo. Bashobora guhamagara ati ngwino nguhe akazi se, kubera umuntu wahemukiye nawe ubona bafitanye isano, ngo uhita wumva ako kazi ntayo, ukabura akaretse. Ni byinshi cyane. Rero iyo wihannye by'ukuri ugasaba imbabazi biguhesha umudendezo, bigakuraho n'ubwo bwoba bwose. Ikindi kwihana nyakuri burya bitugarurira icyizere mu buzima. Hari ukuntu uhemukira abantu ukanitakariza icyizere, bishobora guterwa no kuba ufite ihungabana bitewe n'icyo ikintu wakoze wumva ni ikintu kiremereye kiri skandale, nawe ubwawe ubitekereje wumva biremereye. Rero kwihana burya kutugarurira icyizere mu buzima, tukumva dufite icyizere cy'ubuzima tugatuza. Ikindi burya gikomeye ni ko kwihana ni intambwe ikomeye ushobora gutera abahemukiwe nabo kubabarira. Mu yandi magambo twebwe ni kubabarira bikomeye, ariko burya iyo umuntu waguhemukiye ubonye ateye intambwe akaza gusanga ati namenye neza ko ibyo nakoreze ari bibi kandi naraguhemukiye narakubabaje, none ndakwinginze n'umutima uciye bugufi ngusabye imbabazi. Iyo action akoze ushobora kuba utari wamutegereje kumubabarira cyangwa murakariye utamufitiye imbabazi, kubera ko akoze action yo guca bugufi imbere yawe, akakwereka ko ibyo yagukoreye nawe yabimenye ko ari bibi, akaba yicujije akaza gusaba imbabazi, bikaguhesha imbaraga nawe kumubabarira. Rero gutera intambwe ugasaba imbabazi cyangwa ukihana uwo wahemukiye birema imbaraga muri zo kukubabarira. Ikindi kubabarira bituma abantu bongera kubana, abantu bakabana mu mahoro, mukabana mwishimye, mugafashanya. Ubuzima kubaho ni ukubana, niko bajya bavuga. Ubuzima nyine mu isi burya turemye mu buryo umuntu atihagije, ahubwo dukeneranye. Na Kristo yavuze ko burya twebwe itorero turi umubiri we. Mu yandi magambo ni urugingo. Uru rugingo nta rugingo rwibashije rwibeshaho rushobora kubaho rwonyine, ahubwo twese tubaho ko turi kuri uwo mubiri nyine Kristo. Rero burya kubaho no kubana, ingingo zigirirana umumaro. Ni byiza ko rero twongera kubana mu mahoro, nyine tukagirana umumaro. Rero kwihana kudufasha kongera kubana. Ikindi burya gufasha gukira ihungabana. Hari igihe ushobora gusanga wowe uhemukiye yarahungabanye, nawe ku bwawe ufite ihungabana ry'ikintu wakoze. Gutera intambwe rero ukegera uwo wahemukiye ukamusaba imbabazi, bifasha gukira iryo hungabana ry'uburyo bwose. Ikindi bigarurira abantu kwizerana. Nubwo ushobora kuguhemukira naza kugusaba imbabazi nkihita unyizera ijana ku ijana nk'uko wanyizeraga mbere nk'umuhemukira, ariko iyo umusabye imbabazi ukambabarira tukongera kubana, byongera kugenda birema cya cyizere, ukazongera
ukanyizera. Ndumva ni byinshi mvuzeho ariko hari n'ibindi byinshi ushobora kuvuga, ariko nibyo by'ingenzi cyane nabonye navuga nk'inyungu zo kwihana nyakuri. Rero reka dukomeze noneho tuza gukomeza tureba bimwe mu bintu bishobora kuzitira kwihana nyakuri. Inzitizi rero ku kwihana cyangwa se bimwe bijya bizitira abantu ntibabashe kwihana bikwiriye, burya akenshi hari igihe biterwa na kamere y'icyaha twambitswe na Adamu wa kera cyangwa se Adamu wa mbere. Adamu wa mbere muribuka ko kubwo gukora icyaha kwe twese twahinduwe abanyabyaha. Gusa hari inkuru nziza mbafitiye yuko hari Adamu wa nyuma waje, kandi uwo aza afite gahunda yo gukuraho iyo kamere cyangwa se iyo shusho twahawe na Adamu wa kera. Rero ndabashishikariza cyangwa se ndababwira ngo muhishurirwe Adamu wa nyuma wakuyeho iyo kamere, adukiza iyo kamere. Ariko burya ibyo biba rimwe na rimwe inzitizi. Ikindi, kudatsindwa mu mutima, kutumva mu kwicuza. Hari ukuntu umuntu ahemuka agahemukira umuntu ariko akajya yumva ibintu yakoze n'ubundi so ntibyagombaga gukora, kumva mu mutima rwose ntiwumva ko wifuza ko wahemukiye umuntu runaka mu bintu wakoze runaka. Urugero, abantu baraguhemukiye, hanyuma nyuma kubwo kuguhemukira nawe ugira ibindi bintu ukora bibi kuri bo cyangwa se ukorera abandi bafitanye isano nabo, ukumva nyine kubw'uko bo bari baraguhemukiye nawe ibyo wakoze nibyo wagombaga gukora, they deserve that. So ntabwo ari byo rero, ntabwo ari byo. Ariko burya bijya biba inzitizi iyo umuntu agifite uwo mutima wo kudatsindwa ngo yumve ko yicuza icyo yakoze, biba inzitizi. Urumva ntashobora no kwihana agasaba imbabazi. Ikindi cyo bituma abantu kenshi batihana ni ubwoba bw'ingaruka cyangwa se bimwe twabonye nka kwakira responsibility, ibihano se, gutakaza icyubahiro. Ninjya kubwira abantu ko nakoze ibi bintu nkabaca bugufi ngasaba imbabazi bitewe n'uwo uri wo kumva nawe utaye icyubahiro, bikaba inzitizi bigatuma utihana. Ikindi, hari igihe biterwa n'uko hari ihungabana wagize kubera ibintu bibi wakoze, kandi ukabona ibintu wakoze bibi biraremereye cyane, ukumva byaraguhungabanyije umutima, ukumva ntutekanye. Iryo hungabana ryo ubwaryo rishobora kuba inzitizi ku buryo ushobora kubura imbaraga zo kujya gusaba imbabazi cyangwa zo kwihana. Rero hamwe n'ibindi byinshi bitandukanye, izo ni zimwe mu nzitizi nabashije kwegeranya zishobora gutuma abantu batihana. Ariko nangize mbabwire ngo biradukwiriye ko turenga izo nzitizi zose, hanyuma tukabasha kwihana niba kuko twarahemukiye abantu. Reka dukomeze n'ikindi kintu wenda cy'ingenzi turi buze kuvuga ku kwihana no gusaba imbabazi. N'ubundi ubundi wakwibaza ngo ninde ukwiye gusabwa imbabazi? Mbere na mbere Imana. Niba warahemutse ukagirira mugenzi wawe nabi, ukakora ibintu bibi byinshi cyane, ukwiye mbere na mbere gusaba Imana imbabazi, kuko ibintu wakoze ntabwo ari byo waremewe, nubwo wari ukwiye gukora ibyo ngibyo. Rero kubw'ibyo wacumuye ku Mana burya mbere. Nka Data niba udukunda rero uhora witeguye n'ubundi, kandi wanatubabariye kera agatanga Kristo tukiri mu byaha tutaranamumenya, ahubwo akaza kutwishuriraho kugira ngo aduhishurire n'icyo yadukoreye. Ni nawe dukwiye guheraho. Burya niba wahemutse ukwiye kujya imbere y'Imana bwa mbere ugasaba imbabazi Imana, kandi kabiri ugasaba uwo wahemukiye. Uwo wahemukiye niwe ukwiye gusaba imbabazi cyane. Ushobora kuzafata referanse ku byo Bibiliya ivuga muri Matayo 5:23-24. Ntabwo turi buhasome, ariko ushaka wahasoma wowe igice cya 5:23-24 mu butumwa bwanditswe na Matayo. Ariko burya kwihana, iyo twihana uwo dusaba imbabazi mbere na mbere Imana, kabiri uwo twahemukiye, gatatu burya dukwiye gusaba imbabazi itorero n'abantu muri rusange, ku bantu b'abizera mu matorero mubarizwamo. Rero ni byiza ko niba icyo wakoze gifite icyo cyakoze cyangwa cyangije ku itorero cyangwa ku bantu muri rusange muri kumwe, abo bantu ukwiye n'ubundi kugera kuri bo nabo ukabasaba imbabazi, kuko ibyo wakoze ushaka byarateje ingaruka abarenze wowe. Ibintu rero by'ingenzi burya umuntu akwiye kwitaho mu gusaba imbabazi ngibi. Hari igihe abantu bumva gusaba imbabazi, nyine umuntu namuhemukiye ukagenda ukamubwira sorry, niba byarakubabaje umbabarire. Ntabwo ari byo. Burya hari ibintu by'ingenzi. Iyo
usaba imbabazi, bwa mbere ukwiye kwemera icyaha no kucyatura mu magambo asobanutse. Ntube waraje ngo uce ukuboko hanyuma uze uvuga ati rwose wambabarira ko hari akantu kawe bivuga gutyo bwabyo, kumva ko utari kumva ko icyo wakoze n'urugingo wanyambuye ari ikintu kiremereye, ukaza ukita akantu, bizambera ikibazo kandi bizakomeza no kumbera inzitizi ngiye kukubabarira, kuko nzaba numva ko utarumva neza cyangwa utari gusaba imbabazi byo kubisaba ngo kubyikiza. Rero dukwiye kwemera icyaha bwa mbere, hanyuma ukacyakura amagambo asobanutse utakiterera ibindi bintu kidefinisi ugikavaringa n'amagambo meza, ukakivuga mu magambo agisobanura neza uko ikindi. Ukwiye gusaba imbabazi atari gupfa kwikiza, witambukira wivugira sori murabizi ko nayo yarateye cyane, ariko burya ntabwo ari byiza ko umuntu niba waramuhemukiye bikwiye ko wicara ukamuganira ukakororesha amagambo agaragaza cyangwa akugaragaza nk'umuntu wumvise neza uburemere bw'icyo wakoze. Ikindi ukwiye kwirinda kuza uvuga niba narakubabaje rwose rero ibintu nagukoreye wumva niba wumva nyine byarakubabaje nyine umbabarire, ibyo ukabivuga gutyo bisa nkaho ubwabyo utaremera ko ibyo wakoze ari icyaha. Mu yandi magambo uragerageza gusobanura ko ibyo wakoze atari bibi, niyo mpamvu uri gusa n'ubishidikanya. Mu yandi magambo wowe ubwawe wumva bitaramubabaje, niba byaramubabaje bishoboka ko wenda bishobora kuba hari ukuntu hagati ari bibi, niba byaramubabaje si byiza. Rero niba warahemukiye umuntu ukwiye kuza ugaragaza ko wumvise neza icyo wakoze, ukaza ukivuga mu magambo asobanutse, hanyuma ntuze uvuga ngo niba narakora, ukaza uvuga ngo narakubabaje, nakoze ibintu bimwe, ukavuga mu magambo asobanutse, hanyuma none ndaje ndakwinginze mbabarira. Bishoboka ko ushobora no kubitsindagira ukagaragaza n'ingaruka zikomeye wabonye byamugizeho, bimuhesha ubwe kumva nyine ko wumvise neza ugasobanukirwa icyo wamukoreye. Ikindi ni ukwereka uwo wahemukiye ko ariwe waguteye kumukorera amakosa. Ukuntu ushobora kuza rero Antoine wumvaraga n'ubundi wowe ni wowe reba wakoze gutya, uraza mbwira gutya, nyine nibyo byatumye nanjye nca inyuma ndagenda nkora ibi ngibi, ngo rero nyine urumva rwose nyine umbabarire, ukwiye kumbabarira, ngo ntabwo ari byo. Ukwiye kuza ku giti cyawe. Bishoboka ko yego kuko ibyo ushobora kuba warakoze bishobora kuba ari n'icyo nawe ushobora kuba yarakoze cyabiguteye, ariko ntabwo iyo uje gusaba imbabazi cyangwa se imbabazi wowe ukwiye kuza witwaza cyangwa usobanura icyo kintu gishobora kuba cyaraguteye gukora ibyo, ahubwo wowe ukwiye kuza kuri pariti yawe wemera ibyo wakoze, unagaragaza ingaruka mbi byagize, ahubwo usabwa imbabazi nawe ashobora kureyariza ko ibyo wakoze nawe hari ibyo yari yagukoreye, bivuze ngo nta kintu kibi yari yakoze, ahubwo bikaba byamutera n'imbaraga zo gusaba imbabazi, mugasabana imbabazi mukiyunga n'ibibazo no kwiyunga gukomeye. Ikindi ni ukwirinda gusaba imbabazi mu mikino. Hari ukuntu umuntu yagusaba imbabazi kumwicinira, bijya nibuka ngo kera tukiri abana ukuntu nakinaga umupira n'abandi bana, ukaba wakubita umuntu, ukaba wamuvuna se, kandi rimwe na rimwe ukaba wanabikora ubigambiriye, hanyuma ukaza wisekera ufite imbere ye ati mbabarira. Ibyo ngibyo bigaragara ko ibyo uri gukora bisa nkaho uri kwikinira, mu by'ukuri ntabwo wumva akababaro wateye uwo muntu wahemukiye, ahubwo nyine ni ukwikinira, ni ukugira biveho gusa. Ni byiza rero ko twirinda gusaba imbabazi abikinira. Ikindi dukwiye kwirinda kwemeza abo twahemukiye kutubabarira, cyane cyane nk'abakirisitu, ukaza ukoresha amaveriseri menshi agaragaza imbabazi, agaragaza gutanga imbabazi, utababariwe n'abababarirwa, hari n'ibindi byinshi bisa nkaho uri gutera ubwoba uwo wahemukiye, ushaka kumwemeza ko akwiye kukubabarira. Ntabwo ari byo. Iyo usaba imbabazi ukwiye kuza nkawe usaba imbabazi nyine, hanyuma ukitegura kwakira icyo usaba imbabazi abitekerezaho cyangwa gusubiza. Ashobora kutakubabarira that moment cause akibabajwe cyane n'ibyo wamukoreye cyangwa atariyakira, umutima we gikomeretse cyane, ashobora kugutuka no kukubwira nabi, ariko navuga ngo nibyo bigukwiriye. Ukwiye kubyemera, ntuze kumwemeza ku ngufu kukubabarira. Ikindi ni uko ukwiye kugaragaza ubushake bwo kuriha aho bishoboka. Nyine nk'uko nabivuze, ushobora kuba warangije ibintu by'umuntu runaka, niba bishoboka ko wabimwishyura, musaba imbabazi ariko unamugaragariza ko ufite ubushake bwo kwishyura ibyo wangije mu gihe ubona bishoboka ko wabiyishyura. Hari n'ibindi byinshi rero
ushobora nawe kuba uzi cyangwa ushobora no kuzasoma ahandi. Ni byiza ko umenya cyangwa wumva neza ko ari byiza kwirinda ibintu bishobora kutakugaragaza nyine nk'umuntu ko kubabaye cyane kubw'ibyo wakoze uri gusaba imbabazi, uri kwihana aho kwihana by'ukuri. Rero negera umusozo kuri iri somo, ndi kugira ngo nkubaze wowe urimo ubyumva cyangwa ukurikirana inyigisho yose, nkubaze niba wumva hari ibyaha cyangwa amakosa ukeneye kwihana. Nimba ubitekerejeho wumva hari abantu bahemukiye, mu gihe se wababaye wakomerekejwe n'ubuzima runaka wabayemo, abantu bakureze se, wumva hari ibintu nawe byaguteye gukora uyu munsi, ukaba wumva hari ibyaha umutima ugushinja cyangwa amakosa umutima ugushinja wumva ukeneye kwihana. Nakugira inama y'uko wareba ahantu ushobora no gufata agapapuro gatoya ukandika urutonde rw'ibintu bibi utekereza aho warakoze, utabigambira n'igishobora kuba warakoze byinshi utabigambira cyangwa wabigambira, ariko byose ubyandike ku gapapuro, ubyandike ubirondore, umutima wawe uwubaze byose ubyandike. Hanyuma ndakubaza ngo none nyuma yo kubitekereza no kubyumva no kubyandika, ni iki wumva utekereza wabikoraho? Fata akanya utekerezeho, wumva none nyuma y'ibi nakoze, nyuma y'amakosa meza umutima ushinja, ni iki nabikoraho? Ndasoza nkugira inama y'uko wasenga, maze Umwuka Wera akagufasha, Imana ikagufasha, kandi bijya ni nawe uduhishurira cyane igikwiriye cyakorwa ku gihe nyacyo. Rero ndagira mbabwire ko nk'umwanzuro cyangwa ibintu by'ingenzi bakwiye kwibagirwa ni uko burya kwihana ni inzira iha umudendezo umutima wihebeshejwe n'agahinda, kuko ibintu byose wakoze haba kuri wowe ndetse n'uwo wabikoreye, byose bishobora kuba umutima wihebye ufite n'agahinda, ariko burya iyo wihannye ugasaba imbabazi mwembi bishobora kubesha umudendezo. Ikindi burya ni uko kwihana bikorerwa imbere y'Imana n'undi muntu, bivuze wowe wahemukiye cyane, kandi bigakoranwa ubushake bwo kwemera ingaruka nk'uko twabibonye hejuru. Ukwiriye kubikora ariko ugaragaza n'ubushake bwo kwemera ingaruka cyangwa se kwihana ku bantu baguhemukiye, wahemukiye. Ikindi ni uko burya kwihana bihesha uwakoze icyaha cyangwa uwakiraniye icyizere cy'ahazaza, bigafasha abahemukiwe gukira, kandi bigatuma ubwiyunge bushoboka. Iyo udakoze icyaha cyangwa wahemukiwe ukamusaba imbabazi, wowe ubwawe biguhesha nyine kuruhuka, ukanagira icyizere cy'ubuzima n'ejo hazaza ko bimwe byagenda neza, wa makosa wakoze utazayongera. Ikindi ariko n'uwo wasabye imbabazi bihannyeho bikamufasha nawe gukira, kandi bikanatuma ubwiyunge bushoboka. Ubwiyunge bushoboka iyo habayeho gusaba imbabazi no kubabarira. Rero burya ni ibintu bishobora gutuma abantu baruhuka, ubwiyunge bukaboneka. Ni ugusaba imbabazi, kwihana ndetse no kubabarira. Rero igice cya gatatu amasomo twavugagaho ariyo yavugaga ibintu by'ingenzi cyane. Yavuze ku gice kivuga kubabarira uwahemukiye, kandi tuvuga no ku nyungu zo kwihana no gusaba imbabazi. Ndi kugira ngo soze mbabwira ko dukwiye kwigana Imana nk'abana bakundwa, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Turi abana b'Imana kandi abana bakundwa cyane cyane. Rero ndi kugira ngo ngo twigane Imana nk'abana bakundwa, twitoze kubaho ubuzima no kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, niko Pawulo yabyanditse. Tubeho ubuzima budasharirira abandi, abo tubana. Ugerageze uko ushoboye, wirinde ibintu byose byatuma ubabaza uwo mubana, ubabaza uwo muri kumwe, ubabaza uwo mukorana, ubabaza uwo mwigana, ubabaza uwo mu muryango n'ibindi byinshi. Tugire umutima uduhesha gusaba imbabazi abo twahemukiye, duce bugufi. Gukosa burya mu mubiri twambaye bibaho, biranashoboka bitewe n'impamvu runaka, guhemuka birashoboka. Rero burya igikomeye kigoye si ugukosa, ahubwo igikomeye kigoye ni ukwemera ko wakosheje ugasaba imbabazi. Ubundi kugira ngo mbabwire ngo mu buzima mwaciyemo, aho waciye bakureze n'ibindi byinshi byatambutse, ushobora kuba warakuze n'ababyeyi, ukarwanya mu miryango, ushobora kuba warireze, ushobora kuba imiryango yaragutaye, ababyeyi se barakwanze. Ibyo byose bikomeye bikaba byarakomerekeje umutima wawe, byongeye kandi bigatuma nawe hari ibyemezo ufata cyangwa hari abantu ugirira nabi cyangwa nawe ubitura inabi.
ni kugira ngo ubwire ngo byiza wakwiyunga n'abo bantu biciye mu kubasaba imbabazi ku byo bagukoreye, aho bishoboka nabo bakagusaba imbabazi, hanyuma kandi mukiyunga mukabana mu mahoro. Ariko kandi naho umuntu waguhemukiye atagusaba imbabazi, twabonye ko kubabarira burya biruhura cyane, cyangwa bifite agaciro, cyangwa ari byo byoroshye cyane kurusha kutababarira. Biha amahoro cyane ubabarira. Ndagushishikariza gusaba Imana ikaguha umutima ukomeye n'izo mbaraga ziguhesha kubabarira umuntu nawe yaba atagusabye imbabazi, ukamubohoka, ukamutandukanya n'ikibi yagukoreye, hanyuma bikaguhesha kuba mu mudendezo wishimye utaboshywe kuri we. Igihe runaka ntiwamenya ibyo unamusengera, nawe ushobora kuzagira igihe agazirikana cyangwa akibuka ko yaguhemukiye akagusaba imbabazi. Rero nsoza mbifurije cyane guhishurirwa umugambi w'Imana ukomeye waduhindukiye ubutunzi bukomeye, aribwo kuba abana b'Imana. Nta ruhare tubigizemo, burya nta ruhare twabigizemo kugira ngo Kristo atangwe adupfire, ntarwo. Rero kwemera ibyo ngibyo cyangwa kwemera ibyo Kristo yakoze, kwemera ko yapfuye ku bwacu, kwemera ko yatanzwe ku bwacu, kwemera ko yaduhesheje kuba abana b'Imana, bizaduhesha kuba ubuzima bwiza, bizaduhesha kuba ubuzima butababara, kandi bizaduhesha kubaho ubuzima butababaza abandi, binyuze mu gusa na Yesu Kristo watwitangiye, tukagira urukundo nk'urwo dufitiye, tugakunda bose. Yesu nigeze avuga amagambo avuga ngo nuko mukunde n'abanzi banyu. Mwese nimukunda abakunda gusa, muzaba mutandukanye n'aba bandi bataramenya Yesu cyangwa batamenye ubutumwa bwiza. Burya abantu bose bakunda ababakunda. Burya mu buzima busanzwe generaloma benshi n'ababi n'abanyabyaha, burya usanga umuntu umukunda nawe bimworoheye kumukunda. Ariko burya gukunda umuntu kwanga ni ikintu gikomeye, ni impano ikomeye duhabwa no kumenya no guhishurirwa urukundo Imana yadukunze, tukarwakira natwe tukarukunda abo bantu. Rero ni byiza ko duhishurirwa icyo ngicyo. Nitubihishurirwa tuzabaho ubuzima bwiza bwiza, ariko bwuzuye urukundo buduhesha gukunda abantu bose, kandi bikaturinda kugira umuntu twongera kubabaza. Ndi kugira ngo nkubwire ngo nonaha dufatiye hamwe dusenge, ariko usaba Imana ko igufasha kutazongera kugira umuntu n'umwe ubabaza mu buzima ubwo ari bwo bwose. Rero dusoza inyigisho yacu, reka dusenge isengesho rito, dusaba Imana kudufasha gusobanukirwa no kumva n'ibirenze ibyo navuze, cyane ko ibyo navuze ni bike, ariko burya Mwuka Wera niwe udufasha kandi niwe uduhishurira byinshi biruseho, hanyuma adufashe anaduha izo mbaraga dukeneye ziduhesha gukora icyo yadusabye. Data mwiza uri mu ijuru, uri Imana ikomeye kandi uri Imana y'imbaraga nyinshi, ariko igikomeye cyane ni uko uri Data wa twese mwiza, kandi uri umubyeyi mwiza wadukunze kera. Ibyo twabonye ko byaduhesheje gucungurwa, ubwo twari twaducumuyeho turi abanyabyaha, turi mu byaha byacu twivuguta, wowe ufata decision utatugishije inama, tutabigusabye, tutabisengeye, utanga umwana Yesu Kristo kugira ngo aduheshe gushushanywa nawe, natwe duhindurwa abana muri we. Uyu munsi twahinduwe abana bawe ku bwe, turabigushimiye. Rero ni igishushanyo gikomeye kigaragaza urukundo ufitiye inyokomuntu cyangwa agira inyokomuntu, ariko kandi dusabwa natwe kwakira urwo rukundo tukanarugaragaza mu isi tubayemo, kugira ngo n'abatarahishurirwa, n'abataramenya ubwo n'abataramenya ubwo butumwa bwiza bahishurwe ku bwacu. Turasenze rero kugira ngo mwene natwe twumvise inyigisho, udufashe kugira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, umutima wo kwimenyaho ko ari umwana w'Imana, umutima wo guca bugufi, umutima wo gukunda bose. Mwami Imana, dukunde bose, uduhe imbaraga zitubashisha rwose kubabarira abantu baduhemukiye, kabone nubwo baba batadusabye imbabazi, bataje ngo bace bugufi imbere yacu, ariko twe tugire umutima ubabarira kubw'ibyo badukoreye, hanyuma turuhuke mu mitima yacu. Ikindi kandi Mwami, tugusabye ngo natwe tubashishe, hari abo twakoreye amakosa, hari abo twakoreye ibyaha bitandukanye, hari abo twahemukiye, abo twababaje muri bumwe cyangwa ubundi. Tugusabye Imana ngo uduheshe imbaraga ziduhesha guca bugufi imbere yabo, dusabe imbabazi, twihane kuri bo kandi twihane nyakuri. Mwami Imana, ni ukuri duhabwe imbabazi nabo, ariko kandi Mwami Imana, twamenye neza ko dukwiye gusaba imbabazi imbere wowe, ariko kandi nawe ntiwiganda. Uri Imana ibabarira bose, kandi uri Imana ifite imbabazi nyinshi. Utubabarire ku byose twakoze, kubw'imitima yakomeretse twakoze byinshi, duhemukira byinshi, tubabaza benshi, ariko uri Imana y'imbabazi nyinshi. Utubabarire ibyo byaha byose n'ibyo bicumuro byose. Amaraso yawe Kristo wavuye yongera atweze, atuboneze.
maze uduhe guhindura imyumvire n'imitekerereze yacu ari wo mutima Bibiliya ivuga, duhindukire rwose, duhinduke mu mitekerereze, tugire umutima nk'uwari muri Kristo Yesu, tugire imitekerereze nk'iyo Kristo yari afite mu izina ryawe ryera. Urakoze, turagushimira ko ukomeza kubana natwe, umugisha wabaye muri izi nyigisho zose, kandi bakiganira gukomeza kuzumva kugeza zisoje, uzadufashe kandi ku iherezo ryazo umuntu wazikurikiranye mu Imana cyangwa uzumva ubutumwa uwo ari we wese mu buryo ubwo ari bwose mu gihe icyo ari cyo cyose, dore ko ari igihe kirekire, azafashwa nawe guhishurirwa no kumenya icyo wakoze mu Imana, yakira ubutumwa bwawe bwiza. Urakoze, turagushimye kumva gusenga kwacu, mu izina ryacu twizeye, amen.